mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amahoro Imana itangira ubuntu akomeze agwirire mu mitima y'abana bayo muri uyu mugoroba tugiye kurebera hamwe amagambo avuga ngo ibyago birindwi by'imperuka ndetse n'itorero mbese birivuga iki ku bijyanye n'ibyago by'imperuka abantu bakunze kuvuga ko ibyo bihe turimo ari ibihe by'imperuka ari iminsi y'imperuka ndetse Yesu yabivuze kandi nibyo koko nubwo abenshi babivuga ndetse bikabatera n'ubwoba nyamara batumva icyo Yesu yavuze kugeza igihe imperuka izazira ikabatungura bakarimbuka icyo kibabaje nyamara twebwe ntabwo turi mu barimbuka abamenye ubutumwa bwiza abizeye ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo abizeye ubutumwa bwo gukizwa n'ubuntu bwo kwizera ntabwo turi mu barimbuka ahubwo umwuka w'Imana akomeza kutwigisha no kudusobanurira uko ibihe biteye ndetse akomeza kudusobanurira buri kimwe cyose rero iyo dusomye muri Matayo igice cya 24 niho Yesu yavuze iby'iminsi y'imperuka yavuzemo ibintu bitatu yavuzemo iminsi y'imperuka avuga kurimbuka kwa Yerusalemu cyangwa gusenyuka kwa Yerusalemu avugamo no kugaruka kwe dutandukanye ibintu gusenyuka kwa Yerusalemu kuko nta nubwo tujya tubisoma kuko ni amateka yarebaga Yerusalemu kandi yarabaye yanarangiye kugaruka kwa Yesu ahubwo noneho tukanareba imperuka y'isi ni ibintu bibiri bitandukanye Yesu imperuka y'isi izaba nyuma yuko Yesu azaba amaranye imyaka igihumbi n'itorero imperuka y'isi izaba nyuma y'imyaka igihumbi Yesu yimanye n'itorero cyangwa se Yesu ari kumwe n'itorero Yesu rero nk'uko twabibonye Yesu yagarutse ku munsi wa Pentecote ku ntumwa ndetse Yesu agaruka kuri buri muntu wese mu ishusho y'umwuka wera aza akagukomangira wamwemerera akakujyana mu bwami bwe wamwemerera akagukura mu bwami bw'umwijima akakujyana mu bwami bw'umucyo akagukura mu kwa Satani akakujyana mu ijuru iyo umwemereye agukura mu byaha akakwambika gukiranuka kwe ukaba nta kintu na kimwe ukishisha ukaba utakishisha Satani ukaba utakishisha icyaha ukaba urugamba rwo intambara zose zikarangira kubura amahoro bikarangira akaguha amahoro ye akakuzuza umwuka wera ndetse ukizera udashidikanya ko yaguhaye ubugingo ufite ubugingo muri we Yesu yagarutse nyamara ku munsi w'imperuka ari nawe uzabanzirizwa n'ibyago birindwi by'imperuka ibyago birindwi bizaza itorero ritakiri mu isi ibyago birindwi bizaza nubwo bizageraho ntabwo harimo abana b'Imana cyangwa se itorero ntabwo rizagerwaho n'ibyago by'imperuka bizagera ku bafite ikimenyetso cy'inyamaswa bizaza bizagera bizasukwa kubaramya inyamaswa bafite ikimenyetso cy'inyamaswa abafite ikimenyetso cy'Imana ntabwo ibi byago bizabageraho ntabwo ibi byago birindwi by'imperuka bizagera ku itorero rya Kristo itorero rya Kristo rero rigizwe na ba bandi bose Yesu akomangira yakomanga wamukingurira wamwemerera akaguhindura akakujyana ukaba uri mu isi utari uw'isi kuba mu isi utari uw'isi ukaba uri mu isi mu buryo bw'umubiri nyamara mu buryo bw'umwuka utaba mu isi umutima wawe n'ubwenge bwawe bwose byose byaregukiye Imana
ukunda imana n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose uyoborwa n'umwuka wera muri byose utakiri muri babandi bagwa babyuka icyo gihe uba waratandukanijwe n'isi nyamara umuntu w'umubiri uyu mubiri akiri mwiza cyane ko uyu muntu w'umubiri ntabwo ari uzajya mu ijuru ntabwo ari uzajya kubona Imana nta nubwo uyu muntu w'umubiri mu by'ukuri azuka ngo ajye guhagarara imbere y'Imana oya uyu muntu w'umubiri umeze nka envelope cyangwa nka envelope nyine cyangwa igifuniko cy'umuntu w'umwuka nuvuga ngo uyu nguyu Imana nk'uko yabivuze mu gice cya gatatu umurongo wa 19 azasubira mu mukungugu cya gihe tujya gushyingura umuntu wapfuye cyangwa se wagiye nyine abenshi ugasanga baracyarimo barabivangavanga ngo aratashye ngo agize gute ariko nta cyo umuntu w'umwuka apfana n'umuntu w'umubiri umuntu w'umubiri atungwa n'ibya hano mu isi atungwa n'ibituruka mu butaka atungwa n'ibiva mu mvune atungwa n'ibikomoka mu byuya bye cyangwa se mu cyuya cye igihe kikagera rero cye buri muntu wese agira igihe cye agasubira umukungugu ugasubira mu mukungugu umubiri ugasubira mu mukungugu imana adamu akimara gucumura imana yarayimubwiye yabwiye inzoka ku murongo wa 14 w'igice cya gatatu w'itangiriro Uwiteka Imana ibwira iyo nzoka iti kuko ukoze ibyo uri ikivume kirengeje amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba zose uzajya ugenda ukurura inda uzajya urya umukungugu iminsi yose y'ubugingo bwawe nuvuga ngo Satani yahawe umukungugu nk'ibiryo bye nk'ibimutunga sibyo nk'ibiryo bye nk'ibimutunga nyamara ibiryo yahawe n'ubundi ni kimwe n'ibyahawe umuntu umuntu nawe yahise abwirwa yuko azaza arya ibiturutse mu butaka ku murongo wa 19 ku murongo wa 19 cyangwa se duhere kwa 17 na Adamu iramubwira iti ubwo wumva uyu mugore wawe ukarya ku giti nakubujije ko utazakiryaho uzaniye ubutaka kuvuma ubutaka kuvuma iminsi yose yo kubaho kwawe uzajya urya ibibuvamo ugombye kubiruhira urumva ko n'ubundi biva mu butaka nabyo ni nk'aho uri ubutaka ni ukuvuga ngo bahawe ibyo kurya bimwe ni ibyo mu isi nyine n'ibiva mu butaka iminsi yose yo kubaho kwawe uzajya urya ibibuvamo ugombye kubiruhira kubera icyaha babandi birwa bigisha inyigisho zo kutavunika zo gusenga ngo Imana ikabaha ibyo kurya zo ugasanga abantu barimo barabwiriza ngo abantu ngo ni abakozi b'Imana ngo Imana irabatunga rwose iriya ni siyasa kiriya ni igipindi ntabwo ariya amagambo Imana yayavuze Imana yabwiye Adamu ko azaza arya agombye kubiruhira yabiruhiye noneho ku murongo wa 19 rero aramubwira ngo gututubikana ko mu maso hawe niko kuzaguhesha umutsima urinde ugeza ubwo uzasubira mu butaka kuko arimo wakuwe uri umukungugu mu mukungugu nimo uzasubira uyu muntu uturuka kwa Adamu uyu mubiri uyu muntu uvuga ku bushake bw'umugabo n'umugore uyu muntu ufite groupe sange runaka groupe y'amaraso runaka A B C D A B O na AB umuntu ubarizwa muri ibyo byiciro umuntu ufite ADN zo kwa se na nyina uyu muntu
nta bugingo buhoraho ashobora kubona. Ahubwo umuntu wo mu mwuka niwe Yesu Kristo yaje gukiza. Kuko niwe wapfuye. Umuntu wo mu mwuka niwe wapfuye. Ni narwo rupfu ubundi Imana yavugaga buriki. Ntabwo Imana yavugaga rero ibi ngibi byo kuvuga ngo gusubira mu mukungugu. Iyo usubiye mu mukungugu nyine, umukungugu usubiye mu wundi, kuri umukungugu. Ndetse umuntu udafite umwuka w'Imana muri we ni ibiryo bya Satani. Satani afite uburenganzira bwo kumukoresha ibyo ashatse. Ni wa muntu nyine ukomeza kubaho ari umwanzi w'Imana. Umuntu w'umubiri. Ntabwo Imana ihimbarizwa mu mubiri. Umuntu w'umubiri ntabwo anezeza Imana. Imana ni umwuka n'abayisenga bayisengera mu kuri no mu mwuka. Rero biragaragara yuko mu by'ukuri ubundi ingorane zatangiye neza nyuma y'icyaha. Ibyago n'ingorane ntabwo ari iby'uyu munsi wa none. Ntabwo ari iby'uyu munsi wa none. Ni ibintu biriho kuva icyo gihe Imana ubwayo yabwiye Adamu ko azana ubutaka kuvuma. Ko azaza rya ari uko yagize ate yabiruhiye yavunitse nyamara uyu munsi wa none abita abakozi b'Imana tugiye kubona bitirira Kristo. Abitirira Kristo birirwa babwira abantu yuko basenga ngo hanyuma ngo Imana ikabaha ibibatunga, ikabambika, ikabaha amazu, ikabaha amamodoka, ikabaha bya bindi byo mu isi. Imana yabwiye Adamu ko azabibona ari uko yagize gute amaze gututubikana cyangwa se bivuye mu mbaraga ze, bivuye mu mvune ze. Bariye ubutumwa bafite ni ubw'abadayimoni. Ubutumwa bafite ni ubw'abadayimoni. Neza bakomeje ubutumwa bwa Satani, bwa bundi bwatumye Adamu Eva arya ku giti yabuzanijwe akarinda gihaho n'umugabo we. Nabyo tubona nabyo mu gice cya gatatu ku murongo wa kabiri n'udushagara ku murongo wa mbere gice cya gatatu. Inzoka yoshya Eva. Inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose Uwiteka Imana yaremye. Imana ibaza uwo mugore iti, ni ukuri koko Imana yaravuze iti ntimuzarye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi? Uwo mugore arayisubiza ati, imbuto z'ibiti byo muri iyi ngobyi byose zo muri iyi ngobyi twemerewe kuzirya, keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi nizo Imana yatubwiye iti ntimuzazirye, ntimuzazikoreho, mutazapfa. Iyo nzoka ibwira umugore iti gupfa ntimuzapfa, kuko Imana izi yuko umunsi mwaziriyeho amaso yanyu azahweza mugahindurwa nk'Imana mukamenya icyiza n'ikibi. Ni ukuvuga ngo Imana yavuze yuko bazapfa, Satani we yigisha araza avuga yuko batazapfa. Sibyo? Uyu munsi wa none inyigisho zose z'ubuyobe, inyigisho zose zituruka ku badayimoni, inyigisho zose z'abahanuzi b'ibinyoma n'abigisha b'ibinyoma baturuka kuri Satani bafite umwuka uyobya bayoborwa n'abadayimoni, zose ziza zigisha abantu yuko batazapfa, batazarimbuka. Ngo Yesu Kristo nagaruka ku bicu ngo bazajya mu ijuru. Ngo Yesu Kristo nagaruka ku bicu ngo niba barakoze ngo bazahembwa, ngo bazagororerwa. Nyamara barababeshya. Barababeshya, ntabwo imperuka y'isi ariyo, ntabwo abantu bazagororerwa, ntabwo abantu bazahembwa. Icyo mvuga, ntabwo bazahabwa ubugingo buhoraho cyangwa ntabwo bazinjira mu bwami bw'Imana. Kuko itorero ryo rizaba rimaranye imyaka, rizaba rimaranye na Kristo imyaka igihumbi. Itorero rya Kristo. Ni ukuvuga ngo utarigeze
utarigeze azukana na Kristo utageze azuka umuzuko wa mbere kandi uwo muzuko tuzuka tukiriho ni ukuvuga ngo uwo muzuko wundi bategereje ngo muzuko w'abapfuye uriya muzuko abazawuzuka bose bazarimbuka kuko Bibiliya ivuga ngo abatarazutse umuzuko wa mbere bazazuka umuzuko wa kabiri barimbuka yego kubera yuko umuzuko wa mbere urupfu rwa mbere ni urunguru Imana yavugaga ni wa muntu nyine wo mu mwuka wapfuye we yarapfuye kuko akoze icyaha yahise apfa nyamara uyu munsi wa none uzasanga nyine amadini n'abita abakozi b'Imana n'ibindi nk'ibyo ngibyo bigisha abantu yuko urupfu ari ruriya abantu bapfa nyine bisanzwe bakajyanwa hehe bakajyanwa gukingurwa ndetse usanga bategereje umuzuko nyine wa muzuko ngo Yesu agarutse nyamara ku bagize itorero cyangwa se ku bana b'Imana Yesu Kristo yaraje ndetse yaje kera ndetse buri gihe buri muntu wese amuhamahirwe buri muntu wese amuhamahirwe arakomanga wakingura akakuzura wakingura akagira gute akakuzura kuko nibyo yabwiye yatumye ku ntumwa za Yohana cyageze zamutumagaho aje bamubwiye ngo naze ngo nibamubaze ngo niba ariwe cyangwa bategereze undi yarababwiye ngo mugende mumubwire ngo mumyiziraho umwuka bimuga biragenda abapfuye barimo barazura ni ukuvuga ngo Yesu Kristo nicyo cyamuzanye ndetse yabwiye Zakayo aramubwira ngo kuko umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyazimye uwo ni umurimo Yesu Kristo yakoze ni wo murimo wazanye Yesu Kristo ni ukuziha ubugingo ni ugutanga ubugingo kandi bwinshi kandi ubugingo bwe ni ukuzura abari bapfuye Pawulo akavuga ngo twebwe abari bapfuye yaratuzuye abantu rero batarazuka uwo muzuko ni ukuvuga ngo abantu batarareka ibyaha abantu batigeze bakizwa ibyaha ndavuga gukizwa ibyaha ndavuga gupfa ku cyaha ntabwo ari ukureka kurya bya bindi ntabwo ari ukureka kwambara kwa kundi ntabwo ari ukureka gusengera hahandi ntabwo ari bya bindi byose bigisha mu madini ntabwo ari byo ntabwo ari ko gukizwa gukizwa ibyaha ni ukwakira Yesu Kristo akaguha ubugingo ni ukwemera Yesu Kristo akaguha ubugingo kandi ntabwo yaguha ubugingo ngo akusige utazutse arakuzura agushyiramo ubugingo bushya aguhumekeramo umwuka we w'ubugingo nk'uko yabikoze mu itangiriro n'ubundi mu irema nk'uko yamagufwa yo muri Ezekiyeli naho ngo umuyaga waje ukayahumekeramo hanyuma ukagira gute akaba mazima uwakiriye Yesu Kristo aba muzima kandi ntabwo yongera gupfa ukundi ntabwo abamaze kwakira Yesu Kristo abagize itorero rya Kristo ntabwo bagitegereje ko bazapfa ntabwo bapfa barasinzira sibyo biriya ni ibitotsi kandi ni inzira ya muntu wese nk'uko Imana yari yabwiye Adamu ntuvuga ngo buri muntu wese igihe cye kiragera uno mubiri ukagenda uyu mubiri ntabwo uzazuka ababwira ko ngo muzabona abanyu bamenya rwose izo ni inyigisho z'abantu ntabwo ari inyigisho za Bibiliya ni ukuvuga rero abatarapfuye urupfu rwa abatarazutse urupfu rwa mbere abatarazutse umuzuko wa mbere kuko urupfu rwa mbere rwo twese twararupfuye tuvuka turupfuye tuvuka nyamara burya turi intumbi mu maso y'Imana kuko twakoze ibyaha ntitwashyikira ubwiza bw'Imana ngo bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana ni ukuvuga ngo tuvuka mu isi tuvuka turi ab'umubiri tuvuka turi wa mukungugu ugomba kubaho uvunika urushye urya wiyushya kuya igihe kikazagerwa subira mu mukungugu aho wakomotse nyamara muri ubwo buzima bwacu Yesu Kristo niho dusanga
Yesu Kristo niho dusanga kandi avuga ngo nagusanze wigaragura mu ivata undakureba ndakubwira ngo baho. Hari abantu bamaze kubwirwa na Yesu ngo baho babaho, bariho batagifite ubwoba bwo gupfa, bariho batagitegereje imperuka y'isi, kuko bo kuri bo bamaze kwakira Yesu Kristo. Yesu Kristo rero arazura nyine, agenda azura umuntu ku muntu. Iyo umwemereye akakomanga yakomanga ukamukingurira, ni ukuvuga ngo araza akakuzura. Ku murongo wa 16 w'igice cya 4 muri Matayo hari amagambo avuga ngo abantu bari biciye mu mwijima babonye umucyo mwinshi. Abiciye mu mwijima ni babandi bagitwarwa n'amategeko, ni babandi bagikora ibyaha. Abantu bagikora ibyaha baracyari mu gihugu cy'umwijima, baracyari mu gihugu cya Satani, baracyari mu bwami bwa Satani, baracyatwajwe igitugu na Satani. Ni inyigisho bakwigisha no gusenga no guhimbaza n'iki byose baramya Satani, abakiciye mu gihugu cy'umwijima. Nyamara Yesu Kristo yaraje atubera umucyo. Nyamara ngo yaje bube abe ntibamwemera. Ni ukuvuga ngo Yesu yadukuye muri uwo mwijima. Abana b'Imana bavuye muri uwo mwijima, ntibakigendera mu mwijima, ntibagikora imirimo y'umwijima. Ni abana b'umucyo nyine, bakora cyangwa se bera imbuto z'umucyo. Ngo abantu bari bicaye mu mwijima babonye umucyo mwinshi, kandi abari bicaye mu gihugu cy'urupfu no mu gicucu cyarwo bamurikirwa n'umucyo. Nuvuga ngo mu by'ukuri abari bicaye mu rupfu, abari bapfuye, abari barapfuye, Yesu Kristo yaje kugira ngo babone umucyo, babone ubugingo. Yaraje aratuzura. Icyo ngicyo ni wo murimo we, kandi uko yawukoraga kera niko n'uyu munsi wa none awukora. Iyo umwemereye arakuzura, iyo umwemereye akubera umucyo, iyo umwemereye agukura mu mwijima akagushyira mu mucyo, mu mucyo nawe ubwawe ugahinduka umucyo. Ni ukuvuga rero ni uko nguko abantu bazuka, abantu bazurwa na Yesu Kristo, abantu bazurwa na Yesu Kristo umunsi ku munsi, iyo umwemereye nyine aka iyo wemeye ko akuzura, iyo wemeye ko wapfuye. Nyamara abatabyemera barakomeza nyine bagahanyanyaza, bagakiranuka, bakarwana nabyo bikanga, bagakomeza bakarwana n'ibyaha n'ibyo ndimo kuvuga, bakaba mu ntambara ubuzima bwabo bwose bwa buri munsi, ndetse rimwe na rimwe bakibagirwa ya mihangayiko na bya bindi Imana yababwiye byazanywe n'icyaha byabwiwe Adamu, bakibera muri ibyo ngibyo kuzageza ngo barimo bararwana na Satani, barimo bararwana n'ibyaha, bagahora barwana nabyo, bagahora barwana nabyo, ubuzima bwabo bwose bukazagenda burangira bagasubira mu mukungugu, bagasubira mu gitaka, iyo ntambara batarayishoboye kandi baranze kwemerera Yesu Kristo ngo aze amareho intambara zose zo mu mutima, kuko niwe watsinze Satani wenyine. Nta murimo n'umwe nubwo aba mwiza gute ushobora gukora ngo Satani atsindwe. Ntabwo Satani atsindwa nuko umutokesha, ntabwo Satani atsindwa nuko ngurimo gusirimba cyangwa ngurimo kuririmba cyangwa ngurimo gusenga cyangwa uhuya. Nta masengesho namwe ushobora gutsinda Satani, ntayo. Hari Yesu Kristo watsinze Satani. Iyo umwemereye rero nawe araza akagutsindira Satani mu bugingo bwawe, akavamo by'iteka ryose akakuzuza umucyo. Tubona muri Yohana igice cya 3 umurongo wa guhera ku murongo wa 16 haranditse ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho.
kuko imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi ho iteka ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe nicyo cyamuzanye ni ugukiza avuga ko azabarimbura baba mubishyiye rwose ku murongo wa 18 aravuga ngo uwizera ntacirwaho iteka utamwizera amaze kuricirwaho kuko atizeye izina ry'umwana w'Imana w'ikinege ntabwo azacirwaho iteka ku munsi w'imperuka oya uwanze kwizera direct abamaze gucirwaho iteka nawe ubwe mu mutima arabizi neza ko acirewe iteka nubwo abantu birwa baririmba basenga bagira gute bavuga ngo Yesu azaza ngo bategereze Yesu ngo twitegure Yesu ngo twitegure gusanganira Yesu ariko Yesu Kristo uzatunguka ku bicu utarigeze umwizera ugifite imirimo ngo myiza ugifite uko ubyo usengamo ugifite ibyo wizera n'ibiki byose ukibaza yuko ngo aribyo bizashingirwaho kugira ngo ubone ubugingo buhoraho wanze ubugingo buhoraho wateye Yesu umugongo uri umwanzi w'Imana ugomba kurimbuka murongo wa 18 nyine haravuga ngo uwizera ntacirwaho iteka utamwizera amaze kuricirwaho kuko atizeye izina ry'umwana w'Imana w'ikinege ngo gucirwaho iteka nuko ntabwo ari uko abantu bakoze ibyaha kuko abantu bose bakoze ibyaha nta muntu n'umwe uzarimbuka kubera ko yakoze ibyaha rwose hanuma ibyo waba warakoze byose nta muntu n'umwe uzarimbuka kubera ko yakoze ibyaha hanuma kimwe nuko nta muntu n'umwe uzajya mu ijuru kubera ko yakiranutse hanuma hano haravuga ngo abizera uwizera ntacirwa witeka utamwizera amaze kuricirwaho uko gucirwaho iteka rero nuko ngo nuko umucyo waje mu isi yego umucyo ni Kristo umucyo waje mu isi abantu bagakunda umwijima kurutisha umucyo babitewe nuko ibyo bakora ari bibi uvuga ngo ibyo abantu bakora byose baba babyita byiza baba babyita bibi byose ni bibi mu maso y'Imana kuko nta kintu na kimwe Imana itegereje ku muntu ngo agikore hanyuma yemerwe mu bwami bw'Imana hoya Imana ashaka ko abantu bizera gusa bizera Yesu Kristo akaba tsindishire bakira insinzi ya Yesu kandi insinzi ya Yesu yarabonetse ayiha buri muntu wese rero uyishaka cyangwa se ushatse kwishingikiriza kuri Yesu Kristo Satani abatsinzwe muri we abakirwana rero n'ibyaha abakirwana na Satani abagishakisha insinzi kuri Satani ntayo bazabona kuko Satani abarusha imbaraga icyaha kibarusha imbaraga niba utagikora ariko cyo kirakomeza kigatimaza muri wowe kirakomeza kikaba kiri mu mutima ntubikore inyuma mu buryo bugaragara nyamara kirimo imbere mu mutima rero uko gucirwaho iteka bibiliya ivuga kuko umuntu ngo umuntu wese ukora ibibi yanga umucyo kandi ntaza mu mucyo ngo ibyo akora bitamenyekana ariko ukora iby'ukuri niwe uza mu mucyo ngo ibyo akora bigaragare ko byakorewe mu Mana mu mucyo uvuga ngo ni mu Mana rero nidukomeza kristije yacu ivuga iby'imperuka Matayo byari ngombwa ko nabyo tubivuga nubwo bigiye gufata umwanya munini ariko ntacyo kuko n'abareba za filime z'amaseri ashobora kumara umwaka wose adahuga buri munsi areba yasohotse yose ayireba ndetse abareba ibitagira umumaro abareba byinshi bihari hano mu isi kuri no soko mbura mumaro hano mu isi tuhita mu isoko mbura mumaro bira byose bidukikije bira byose binezeza abantu bira byose ubona abantu barimo gushyiraho umwanya cyane abantu barimo kuba mobizi ni ibintu mbura mumaro
kuko nimbura mumaro kubera iki bishobora kuba bifite akamaro mu by'ubuzima mu mubiri ariko mu kijyanye n'ubugingo nimbura mumaro ntacyo bimaze ku kijyanye n'ubugingo ku kijyanye no gukizwa ntacyo bimaze uzasanga umuntu agenda akamara iminsi itatu asenga ibyo ngibyo nabyo ntacyo bimaze uzasanga umuntu afata amasaha 12 ku munsi ngo agiye imbere y'Imana ngo arimo arasenga nibyo ngibyo ntacyo bimaze naho utandukaniye n'ugenda akamara amasaha 12 kuri kontwari arimo kunywa inzoga ibyo byose ni ibintu mbura mumaro igifite umumaro ni ukwizera Yesu Kristo nicyo cyonyine gishobora kuza nicyo cyonyine kirokora umuntu nicyo cyonyine gituma niyo nzira yonyine ituma Yesu Kristo akuzura ukabaho nta rubanza ukabaho urubanza rwawe rwararangiye ukabaho utsindishirijwe ukabaho ufite ibyiringiro ijana ku ijana ko ufite ubugingo buhoraho muri Yesu Kristo rero mu gice cy'24 nyine nkuko twari twatangiye kugisoma ngo Yesu asohoka mu rusengero akigenda abigishwa be baramusanga bashaka kumwereka imyubakire y'urusengero arababwira ati ntimureba ibi byose ndababwira ukuri yuko hatazasigara ibuye rigeretse kurindi ritajugunywe hasi yicaye ku musozi wa Elayono abigishwa baza aho ari biherereye baramubaza bati tubwire ibyo bizaba ryari n'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'ikimperuka y'isi ni ikihe bamubajije ibintu bitatu igihe urusengero rwa Yerusalemu ruzasenyerwa ikimenyetso cyo kuza kwe ndetse n'ikimperuka ni ibintu bitatu bitandukanye abantu bitiranya ko Yesu Kristo azagaruka sibyo azagaruka ku munsi w'imperu sibyo ntabwo ari byo kuko yari yarakunze kubabwira ngo simbasize nk'impfubyi ahubwo nzagaruka mbajyane kugira ngo aho ndi namwe muzabeyo kandi nzasaba data tuzaho muri tugumane iminsi yose ndasaba data tuzaho muri tugumane iminsi yose urumva rero ni ukuvuga ngo ntabwo Yesu kugaruka kwe kugaruka mu bantu kugaruka mu ntumwa kugaruka ntabwo biba ntabwo ari imperuka koye ahubwo yaragarutse agaruka mu buryo bw'umwuka agaruka mu buryo bw'umwuka wera aza kubana n'abantu be aza gukomeza gutanga ubugingo ku bamwizeye aza kubwiriza abantu ubutumwa bwiza abinyujije mu ntumwa abinyujije mu bamaze kumwizera ariko ni wowe wikorera umurimo buryo nyine atangiye kubasobanurira iby'ibi bice uko ari bitatu bamubajije ariko twebwe turavuga ku bice bibiri cya Yerusalemu ntabwo turi bukivugeho kuko byarabaye ni amateka nta nubwo bitureba cyane Yesu arabasubiza ati mwirinde hatagira umuntu ubayobye kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ni jye Kristo bazayobya benshi ibingibi ntabwo bano bantu nibo Bibiliya yita abantikristo ntabwo abangaba cyangwa se abantu biyambitse uruhu rw'intama baba bandi ngo bafite ishusho yo kwera ariko bagakana imbaraga zabo
babandi imana ivuga ngo bampimbarisha imitima iminwa ya gusa ariko imitima yabo ikamba kuri babandi imana yita kazu yazi babandi bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo urumva babandi bakivanga iby'umwijima bagashaka kubivanga n'umucyo bandi bavuga ko bajya mu ijuru nyamara bagikora ibyaha rero Yesu nicyo kintu yahereyeho atangira kubabwira ati mwirinde kuko hazaza benshi biyitirira izina ryanjye icyo ngicyo nacyo ni fact igaragaza ko Yesu kugaruka kwe atari ku munsi w'imperuka sibyo ari ku munsi w'imperuka ni ukuvuga ngo yagarutse mubi Bibiliya ivuga ngo yaje mubi wabe ntibamwemera Yesu arabasubiza ati mwirinde hatagira umuntu ubayobya kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati nige Kristo bazayobya benshi muzumva iby'intambara n'impuha z'intambara mwirinde mudahagarika imitima kuko bitazabura kubaho ariko imperuka izaba itaraza abarimo kubwira nabamwizeye kandi arimo arabwira abigishwa be ntabwo arimo kubwira abantu bose ni ukuvuga ngo abatamwizera bagomba guhagarika imitima nta n'icyababuza nta n'ihumure bafite nta n'icyabahumuriza bafite cyababuza guhagarika umutima ntabwo yigeze ababwira ngo muzasenge cyane nk'uko uyu munsi wa none barimo kubivuga ngo musenge cyane oya yavuze ngo ntuhagarike umutima ariko munirinde hatagira ubayobya kuko abazaza biyitirira izina rya Kristo bazaba ari benshi cyane ishyanga rizatera irindi ishyanga n'ubwami buzatera ubundi bwami hazabaho inzara n'ibishyitsi hamwe na hamwe ariko ibyo byose bizaba ari intangiriro yo kuramuka ntabwo ari imperuka ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe ndetse bazabica muzangwa n'amahanga yose abahora izina ryanjye nibwo benshi bazasubira inyuma bazagambanirana bangane n'abahanuzi benshi b'ibinyoma hari abazaza biyitirira Kristo noneho hari n'abahanuzi rero b'ibinyoma n'abahanuzi benshi b'ibinyoma bazaduka bayobye benshi babandi biyitiriye Kristo bazayobya benshi abiyitiriye abahanuzi b'ibinyoma baza n'undi bavuga ko ari Imana ibatumye n'iki kuko bafite ubuhanuzi buturutse ku Mana ni benshi kandi bazayobya benshi maze kuko ubugome buzagwira urukundo rwa benshi ruzakonja ariko uwihangana akageza imperuka niwe uzakizwa kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose nibwo imperuka izahera ko ize ntabwo imperuka izaza abantu isi yose itaramva ubutumwa bwiza ubutumwa bwiza igeze kubivuga reka nongere mbisubiremo nta dini na rimwe rifite ubutumwa bwiza ziriya nyigisho ni iz'amadini ndetse birayo irerura rwose ikavuga ngo bansengera ubusa kuko inyigisho bigisha ari iz'abantu yego ni ukuvuga ngo buri dini ryose rifite inyigisho zaryo ryateguye rwose rihirimbanira kugira ngo rimenyeshe abantu benshi bashoboka ariko ntabwo ari ubutumwa bwiza ubutumwa bwiza ni ubwa Yesu Kristo ubutumwa bwiza ni Yesu Kristo ukiza ibyaha ubutumwa ibindi byose rero abantu izindi nyigisho ubundi butumwa bwose abantu bashobora kuba barahuye nabwo cyangwa bashobora kuba batanga nyamara abantu bagakomeza bagakora ibyaha bagashyiraho mekanizme z'uburyo abantu bihana uburyo abantu babana n'ibyaha uburyo abantu ngo bakomeza bakabangamira kamere uburyo ngo umuntu yiyiriza umuntu asenga umuntu agira gute ibyo ngibyo byose ntabwo bikuraho icyaha ahubwo ibyo ngibyo birimo birabemberekereza icyaha kugeza hahandi imperuka nyine izaza ikagutungura kugeza hahandi Yesu aza yakomanga ntumukingurire
kubera yuko ngo wibeshya yuko uri umutunzi nkuko tubibona mu gice cya gatatu cy'ibyahishuwe Imana Yesu abwira itorero ry'Abahutuki ngo kuko uvuga ko ngo ndi umutunzi ntacyo ngennye utazi kuri umutindi wo kubabarirwa niba hari abantu bibeshya ubugingo ni abantu basenga ni abanyedini niba hari abantu bibeshya ubugingo ni abantu bajya bavuga ko bajya mu ijuru birwa ndetse bahamagarira abantu ngo nibabakurikire ngo bajye mu ijuru abo barayobye baba ndi birirwa bashakisha Imana nk'iyatakaye cyangwa nk'abashaka uruhindu cyangwa urushinge baba bandi bahora bihana ibyaha buri munsi nyamara bagakomeza bakabikora abo ngabo baba bandi usanga nyine bihana ibyaha ikibazo si ibyaha ikibazo ni kamere ikibazo ni icyaha kiri mu muntu kandi nta bundi buryo cyavamo uretse Yesu Kristo winjira muri wowe Yesu Kristo ugaruka nkuko tugiye kubireba nyine Yesu Kristo we aragaruka agaruka rero yakomanze nkuko tubona mu byashuje gice cya gatatu umurongo wa 20 aravuga ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura nzinjiriwe dusangire iyakomanze rero biroroshye byorohindaya izi neza ikora ibintu izi ngo izarimbuka ishireho iteka nayo ubwayo ibizi neza ko ibyo ikora ari ibyaha kurenza wa muririmbyi ugisambana kurenza wa mubwiriza butumwa ugisambana kurenza wa mudiyakoni ugisambana kurenza ba bandi wa muhanuzi ugisambana kuko Yesu Kristo no mu gihe yari ari mu isi mu buryo bw'umubiri abamwanze bakamwanga burundu ntabwo ari abanyabyaha baramwakiriye pe uzabona ko indaya zamwakiriye uzabona ko abajura nka bari abakoresha b'ikoro bamwakiriye uzabona ko abantu babi bari banzwe b'abanyabyaha bari bashyizwe ku ruhande bari barahawe akato baramwakiriye nyamara abanyedini abanditsi n'abafarisayo n'abanyamategeko n'abandi nk'abo ngabo bose baramwanze baramurwanya ndetse ni nabo barwanije intumwa nibo bazimaze nibo bishe Yesu nibo bagambaniye Yesu nibo bambo byose ni nabo bakomeje gushishikarira guhakana ubutumwa bwiza bwo gukizwa n'ubuntu kubwo kwizera nibo bakomeje kwigisha abantu yuko bagomba hari imirimo bagomba gukora Imana ikazabemera baba batandukanijwe n'ubugingo buhoraho baba batandukanijwe na Kristo baba bagiye mu nzira y'ubuyobe ibyaha byabo barabipfana nk'uko Yesu yabivuze yigeze kubwira abafarisayo arabwira ngo ibyaha byanyu muzabipfana uyu munsi wa none abanyedini ibyaha byanyu muzabipfana kuko mwanze kwizera ahubwo mwirirwa murata imirimo mwirirwa murata gukiranuka guturuka mu mategeko kuzanwa n'amategeko nyamara muri Yesu Kristo gukiranuka kuzanwa no kwizera kandi uko gukiranuka gutangwa n'Imana kunyuze muri Kristo Yesu niko gukiranuka kwa Kristo Yesu rero yarakomeje arabasobanurira arababwira ati n'abahanuzi b'inyuma bazatuka kandi bazayobya benshi maze kuko ubugome buzagwira nyine byose arabibasobanurira kandi ubutumwa bw'ubwami buzigishwa amahanga yose nibyo nari ndimo kuvuga ko ubutumwa bwiza nta dini na rimwe ribufite ubutumwa bwiza bubwirizwa n'umwuka wera ubutumwa bwiza bubwirizwa na Kristo mu mutima uwemeye kumukingurira yego ariko ubwo muzaba 15 reka masimbuke ngende manuke ngere ku murongo wa 23 kuko ibyo ngibyo biravuga iby'i Yerusalemu nyine 23 akavuga ngo icyo gihe umuntu nababwira ati dore Kristo ari hano n'undi ati ari hano
ntimuzabyemere. Ya madini nyine atandukanye yose avuga Kristo, bose buri wese avuga ko ari we ufite Kristo, buri wese ari uvuga ko ari we ufite imyizerere myiza kurusha abandi, ku buryo kuva mu idini rimwe ukajya murindi ngo ubukijijwe. Kugeza hahandi bakubwira bati ngwino tugukorera deliverance. Kugeza hahandi umuntu atanga ubuhamya akavuga ngo jyewe nakuriye mu idini runaka ngo hanyuma ngo nza gukizwa, bikagaragaza yuko ko abari muri iryo dini bo badakizwa. Urumva? Nubwo ngo buri dini ryose ryiyitirira Kristo, ryafashe Kristo, amadini yose uko angana, buri dini ryose ryafashe rifata Kristo rikamuhindura umuyoboke waryo ahari, ndetse bakamuhindura yuko ahari ari wo rishinze. Niko abeshi bigaragaza, kuko biratangaje kuba warabatijwe mu idini rimwe warivamo wajya murindi nabo bakakubatiza, ndetse impundu zikavuga bakavuga ko ngo ugize gute utakirimbutse kubera yuko uje mu idini ryabo. Ubwo ni ubuyobe ngo bazayobya beshi. Noneho n'abahanuzi rero nabo ngo bazayobya beshi, ndetse bayobya beshi. Ego ntabwo hariya hose babahamagara babwira ngo hano ngo muze murebe, bariya bose n'abiyitirira Kristo ntabwo bamuzi, kuko Yesu nta na rimwe yigeze aba compatible n'idini ryaryo ryose. Oya, icyakora cyo aricyo nemera. Ushobora kuba mu idini nyamara wowe ukakira Yesu Kristo ku giti cyawe, nk'uko ba Nikodemu n'abandi bari na ba Gamaliyeli bari baremeye Yesu nyamara bagakomeza bakaba abafarisayo n'abatambyi. N'iki ibyo ngibyo byo nta gitangaza cyaba kirimo. Ikibazo gusa ni ukufata nuvuga ngo idini rihamagara abantu rikababwira ngo nimuze murebe Yesu, nimuze murebe ibingibi, ahangaha niho hari Yesu, ahangaha niho hari agakiza, ahangaha. Ntabwo ari byo, biriya ni imyuka iyobya. Iyo ugezeyo rero ugatimazwa kereka kaguruka kandi ugakuba amabero ngo warakijijwe, uba wibeshye. Kuko ibyo ukizwa se ni ibiki? Utangira kugendera ku mahame ku mategeko y'idini ukibaza yuko ngo urimo kunezeza Imana. Nyamara abanezeza Imana ntabwo ari abakora imirimo itegetswe n'amategeko, ntabwo ari abigisha inyigisho z'abantu. Nyine ni ikibazo gikomeye, kuko Imana yavuga ngo bansengera ubusa kuko bigisha inyigisho, kuko inyigisho bigisha inyigisho z'abantu. Yesu rero ku murongo wa 23 nyine yarakomeje arabasobanura avuga ngo icyo gihe umuntu nababwira ati dore Kristo ari hano, n'undi ati ari hano, ntimuzabyemere. Kuko abiyita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya n'intore niba bishoboka. Dore mbibabwiye bitaraba. Yesu yarabivuze abivuga kera bitaraba. Ikibabaje ni uko abenshi barimo kuyoba bakagwa bakava mu byizerwa bagakurikira imyuka iyobya, nyamara basoma Bibiliya. Ku murongo wa 23 avuga ngo nuko niba babwira bati dore ari mu butayu, byandi bita ubutayu, sibyo? Dore ari mu butayu ntimuzajyeyo, cyangwa bati dore ari mu kirambi ntimuzabyemere. Kuko nk'uko umurabyo urabiriza iburasirazuba ukabonekera aho rirengera, niko no kuza k'umwana w'umuntu kuzaba. Twihute kuko ahangaha hari ahantu none yahise yongera avuga iby'i Yerusalemu. Okay, yahise akomereza ku by'imperuka. Ahangaha abahaye ni nka briefing cyangwa se ni nk'inama, arabwira ati muramenye bizaba bimeze gutya. Abahanuzi n'abigisha b'ibinyoma n'abiyita Kristo bazaduka kandi bazayobya benshi. Noneho ku murongo wa 29 aravuga ngo ariko hanyuma
y'umubabaro wo muri iyo minsi uwo mwanya izuba rizijima n'ukwezi ntikuzava umwezi wako n'inyenyeri zizagwa ziva mu ijuru n'imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega ubwo nibwo ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizaboneka mu ijuru n'amoko yose yo mu isi nibwo azaboroka sibyo angani iki ngiki arimo kuvuga ni imperuka nibwo azaboroka abonye umwana w'umuntu aje ku bicu byo mu ijuru afite ubushobozi n'ubwiza bw'Imana bwinshi azatumisha abamarayika be ijwi rirenga ry'impanda bateranye intore ze mu birere bine uhereye impera y'ijuru ukageza iyindi mpera yaryo birumvikana ahangaha ni ku munsi w'imperuka ntabwo azagaruka mu isi azatuma abamarayika bagende bakuramo aba intore ze abazaba bakiriho icyo gihe ibyo ku munsi w'imperuka noneho ku munsi rero ntuza kugaruka kwe rero ubwo azagaruka kugaruka ni munsi w'imperuka biratandukanye kugaruka ngo murebere ku mutini niwo cyitegererezo ishami ryawo iyo ritoshye ibabi bikamera mumenya yuko igihe cy'impeshyi kiri bugufi nuko namwe nimubona ibyo byose muzamenye yuko ari hafi ndetse ageze ku rugi nimubona iki yaravuze ngo muzabamenyera ku mbuto zabo hano abarangije bakitegererezo cy'igiti cy'umutini ni ukuvuga ngo umuntu wamaze kugerwamo na Kristo uramumenya wamumenya nawe ubwe arimenya birahinduka Yesu Kristo iyo ageze muri wowe iyo akomanze ukamukingurira ni ukuvuga ngo araza byose akabihindura aho utuye bakabimenya abo mukorana bakabimenya iwawe bakabimenya nawe ubwawe ukabimenya nta gushidikanya ntabwo uba ukibaza byinshi Yesu Kristo yahageze byose birahinduka arakuzura nyine ukabaho nk'uwazutse rero yakomeje ababwira ko ab'ubu bwoko batazashiraho kugeza ibyo byose bizasohorera ijuru n'isi bizashira ariko amagambo yanjye ntazashira na hato amagambo ya Kristo ni bwo butumwa bwiza ndetse hari abavuze ngo amagambo babwira nibwo bugingo kandi niyo mwuka ariko uwo munsi n'icyo gihe ntawubizi umunsi w'imperuka wo uzabaho ku mugaragaro abantu bose bazamubona abanyabyaha n'abakiranutsi bazamubona agitunguka ku bicu abamwizeye bazamusanganira abataramwizeye bazakorwa n'isoni marigreke bazamupfukamira nabo ariko kugaruka kwe rero mu buryo agarukamo ko yabigize ibanga yavuze yuko nta ubizi kubera ki kubera yuko ntabwo byo azirarima uko kuzaho sikwanzaho uko agendera kanaka siko agendera kanaka ikindi twibuke ko ntabwo tubaho mu bihe bimwe umuntu agira igihe generasiyo igira igihe cyayo indi hakaza izindi generasiyo gutyo uko ubuzima bugenda busimburana ku isi uko tugenda dusimburana ku isi ni ukuvuga ngo n'ubundi Yesu ntabwo ari kupresiza kuko ntabwo azira ku bantu icyarimwe ahagaze ku rugi rw'umutima wawe aza ku rugi rw'umutima wawe akaza ku rugi rw'umutima wanjye ntabwo ari ukuvuga ko azira arimo bya bindi byo gukizwa amaso bya bindi byo kuvuga ngo abantu bakiriye agakiza ngo mwite kubera ko ngo mwabatijwe muri igihumbi utuma ngo bangaba ijuru ryungutse abaturage wapi mwongereye abaturage bo mwongereye abantu bo mu idini ryanyu abaturage b'ijuru Yesu Kristo agenda umwe kuri umwe
umwemereye amwandika mu gitabo cy'ubugingo. Umwemereye amwandika mu gitabo cy'ubugingo kandi ahindura byose. Umenya neza yuko yahageze kubera ko kuzuza amahoro atemba nk'uruzi aguha ubugingo buhoraho ndetse kuzura umwuka wera atari wa mwuka wo kutitira no kuvuga ibintu bitafite mwe na kabiri. Ahubwo umwuka w'Imana aba muri wowe akakumara ubwoba akabari kwiringiza yuko ufite ubugingo buhoraho ukaba utakishidikanya ukabuzi yuko uri umuturage w'ijuru ukabuzi ko uri umwana w'Imana ntujye wirirwa uririmba ngo ndi umukozi ngo umunyorogoto ngo ikihoya ukaba unejejwe n'uko uri umwana w'Imana ukabuzi neza yuko ijuru ari iryawe ukabuzi yuko utaha ijuru ukabuzi neza yuko usangiye byose uri umuragwa usangiye byose na Kristo. Rero yarakomeje nyine ahangaha twageze ku murongo wa 32 uko bizamera ubwo Yesu Kristo azagaruka. Yarakomeje arababwira ati ndababwira ukuri yuko abo ubwoko batazashiraho kugeza aho ibyo byose bizasohorera. Ijuru n'isi bizashira ariko amagambo yanjye ntazashira na hato. Ariko uwo munsi n'icyo gihe ntawe ubizi naho baba abamarayika bo mu ijuru cyangwa umwana keretse data wenyine. Uko iminsi ya Noa urumva uko agaruka twasagarukamo ko bigenda uko iminsi ya Noa yari iri no kuza k'umwana w'umuntu niko kuzaba. Aho yigeze kubwira arabaza mbese umwana w'umuntu naza nagaruka mu isi azasanga kwizera kukiri mu isi nagaruka azasanga kwizera kukiri mu isi. Ni ukuvuga ngo kwizera ni rwo rufunguzo rwonyine rufungurira Kristo umutima wawe. Nyamara twabonye ko umunsi w'imperuka kandi nibaza ko tubyumvikanaho n'abantu benshi ku munsi w'imperuka ntabwo Yesu Kristo azakandagiza ibirenge ku isi. Abanyabyaha bagihari oya. Itorero ntabwo rizakandagiza ibirenge ku isi. Abanyabyaha bagihari. Ndetse ibyago by'imperuka tugiye kureba nubwo turimo gutinda ariko turakomeza turebe nyine ni ukuvuga ngo ibyago by'imperuka bizaba itorero ritakiri ku isi. Bizaba itorero ritakiri ku isi. Kuko ntago bizagera ku bantu b'Imana ntago bizagera ku ba harahubirwa ngo abantu 1000 bazagwa impande zawe ariko ubu ntago bizakugeraho. Ndimo ndavuga mu buryo bw'umwe itorero abana b'Imana nubwo baba bakiri mu isi mu buryo bw'umubiri ntabwo ibyago bintu by'imperuka bizabageraho. Yesu Kristo azababera ubwugamo. Yesu Kristo azababera ubwihisho. Niyo mpamvu uvuga ngo mwo kuzahagarika imitima. Mwo kuzahagarika umutima. Kuko ibyo ngibyo bizaba ariko mwo kuzahagarika umutima. Nkuko yarinze mu buryo bwose abanyayisiraheli mu butayu niko azarinda abantu be, niko arinda abantu be. Imisi y'imperuka n'ibyago by'imperuka ntabwo bibageraho. Ababorozwa nabyo abahagaritse imitima ni uko bataramenya ushobora kubaha amahoro y'umutima. Dukomeze ariko umunsi n'icyo gihe ntawe ubizi keretse data wenyine. 37 uko iminsi ya Noa yari iri no kuza k'umwana w'umuntu niko kuzaba. Uko nk'uko bari bameze muri iyo minsi yabanjirije umwuzure bararyaga baranywaga bararongoraga barashyingiraga bageza umunsi Noa yinjiriye mu nkuge. Ni ukuvuga ngo nta muntu Yesu yigeze abwira ko kugira ngo agomba kwiyiriza agomba gusenga cyane agomba kuvoya n'ubuzima busanzwe. Yesu Kristo aza mu buzima busanzwe, buzima bumeze nk'uko busanzwe nyine
ubuzima bukomeje Yesu Kristo nibwo kugenderera nta kidasanzwe ntabwo bitegereza yuko ukora amasengesho ngo kugira ngo Yesu Kristo akugenderere hoya ntabwo bisaba yuko wagiye gusenga cyangwa hujya Yesu Kristo arakugenderera mu gihe runaka ukabyemera cyangwa ukabyanga ukamwizera ukaba utagiciriyeho iteka ukanga kumwizera ukaba uciriyeho iteka akongera ngo mu gice cya ku murongo wa 40 akavuga ngo icyo gihe abagabo babiri bazaba bari mu murima bazaba bari mu murima umwe azajyanwa undi asigare ujyanwa umva ukuntu bimeze Yesu Kristo yari yaravuze ngo simbasize nk'impfubyi nzagaruka mbajyane kugira ngo aho ndi namwe muzabeyo ahangaha none haravuze ngo abagabo babiri bazaba bari mu murima umwe sibyo umurima ntidushaka tuwugereranye n'isi yego bazaba bari kumwe ari babiri umwe ajyanwa undi asigare ni ukuvuga ngo uwizeye arajyanwa ajya kubana na Kristo Kristo aramujyana Kristo aramujyana Kristo amukura mu isi ariko itari iyi ngiyi ibifatika itari iyi ngiyi turebesha amaso ahubwo amukura mu isi icyo twagereranya n'umubiri yanungurwa iyo umuntu yapfuye yasinziriye bakavuga ngo yakuwe mu mubiri hoye umuntu akurwa mu mubiri akurwa mu isi iyo yizeye iyo wizeye Yesu Kristo arakuzura ubuvuye rero mu mubiri ugiye mu mwuka ubusigaye utakiri uw'umubiri ahubwo ubuhindutse umuntu w'umwuka ni ukuvuga ngo direction ibafashwe n'umuntu w'umwuka mu gihe umuntu ukomoka kwa Adamu direction ifashwe n'umuntu w'umubiri na kamere nuko mube maso abagore babiri bazaba basya ku rusyo umwe azajyanwa undi asigare ugenda ntabwo ari ikindi nta kindi kintu yakoze kuko urumva barimo barakora ibintu bimwe bari mu buzima bumwe ntawe yigeze avuga ngo umwe akwiriye kuba areka ibi hoya ni ubuzima bumwe wibuke na babakobwa batanu b'abapfu na batanu b'abanyabwenge bagiye kumusanganira ni ukuvuga ngo bose bari bameze kimwe ndetse igihe cyo guhunikira kigeze bose barahunikiriye ariko abamusanganiye ni batanu b'abanyabwenge nubwo bahunikiriye nubwo basinziriye nabo nk'abandi bose ariko bari bafite mu matabaza yabo bari bafitemo amavuta aribyo bishushanya umwuka wera abantu b'imana nubwo baba barimo gukora ibiki nubwo baba badasenga nubwo baba bari mu kazi gasanzwe nubwo baba badafite amadini nubwo baba batafite amatitire nubwo baba batazwi ariko akaba afite umwuka w'imana muri we akaba yaramaze kwakira Yesu Kristo muri we aba ari mwisi ariko atari uw'isi aba ari umuturage w'ijuru abasabana n'ijuru nk'uko umwana abana na se umunsi ku munsi nta nubwo uzabumva basakuza buri nta nubwo uzumva basenga cyane nta nubwo wapfa kubamenya mu isi itorero rya Kristo ntabwo mu isi wapfa kuryidentifiya ngo urimenye kuko biriya byose bariya bose biyitirira ko ari amatorero ni ibyo bihimbira ni ubwesukuro cyangwa se ni ubuyobe kugira ngo bakomeze bayobye abantu rero ni uko mube maso kuko mutazi umunsi umwami wanyu azazaho ndabwiraga abandi yabwiraga intumwa ze
ntabwo arimo kubwira abanyedini uko abanyedini baba amaso kose yari yaravuze ngo ntabwo umwuka ashobora guhabwa abisi abisi ntabwo ashobora guhabwa umwuka wera aba arimo kubwira rero ntabamwizera iyo umwizeye iyo akomanze urabimenya iyo umwizeye iyo avuze urabimenya iyo umwizeye iyo wakiriye Yesu Kristo muri wowe ijwi ryo urarimenya ukaritandukanya n'iry'abadayimoni abenshi barimo baritiranya ijwi rya Kristo n'iry'abadayimoni abadayimoni barabatwaye pe barabatwaye kuko baje kwigana bafashe ngo biyambitse ngo biyambike uruhu rw'intama kandi ari amasega aryana mu byashoyeho ahagaragaza uriya muhanuzi w'ibinyoma n'iki iriya nyamaswa ngo yari ifite amahembe nk'ay'umwana w'intama ariko ikagira akanwa kameze gato ikagira mu maso nk'ah'intare akanwa kavuga ibikomeye kandi gatuka Imana Antikristo buriya abatuka Imana ntabwo ari abanyabyaha abatuka Imana abatuka Yesu abanze inzira za Yesu abanze inzira ya Yesu ni abanyedini birirwa babwira abantu yuko bapfobye igitambo cya Kristo babwira abantu yuko hari ibintu bakora bakemerwa niho bariya abanyabyaha bo bariya biroroshye cyane ko bashobora kwakira agakiza kurenza ba bandi bakazuyaza ba bandi birirwa bigisha abantu kwica kutica ariko bakica abandi birirwa bigisha abantu kudasambana ariko bagasambana abandi birirwa bigisha abantu kutangana bakangana abandi birirwa bigisha abantu gukiranuka nyamara bakiranirwa ku murongo nuko mube maso yego mube maso kubera ko mutazi igihe umwami wanyu azazaho mbese ni umwami wanyu uzagaruka ni umwami kandi ugaruka ni umwami wacu ni umwami w'abizera Yesu Kristo ntabwo ari umwami w'abantu bose iki ngiki najyaga nkikoraho ikosa tugitangira kwiga ubutumwa bwiza hari ukuntu twibazaga yuko ngo abantu bose ari bene data no ntabwo aricyo Bibiliya yigisha ntabwo abanyedini ari bene data oya ntabwo abantu bamaze kumaramaza gukora ibyaha ntabwo ari bene data ntabwo abicanyi ari bene data oya kuko icyo gihe iyo mfashe umwicanyi nkamwita mwene data bivuze ko na data ari umwicanyi kuko umwicanyi abyara undi oya Yesu yaravuze ngo Imana ni umwuka n'abayisenga bayisengere mukuru no mu mwuka Imana ntabwo iyo ufashe umunyedini ukamwita mwene so ni ukuvuga ngo so cyangwa data abahindutse umunyedini wo muri rya dini ryanyu nyamara si byo bene data ni abagize ni abizera bene data ni abemeye kwakira Yesu Kristo mu bugingo bwabo twihute tujye mu byahishure turebe by'iminsi y'imperuka iby'ibyago by'imperuka byahishuwe tubona mu gice cya 15 ibyago birindwi by'imperuka mbona mu ijuru ikindi kimenyetso gikomeye gitangaza nicyo bamarayika barindwi bafite ibyago birindwi ari byo by'imperuka kuko muri byo arimo umujinya w'Imana wuzurira mbona igisa n'inyanja y'ibirahuri bivanze n'umuriro mbona n'abatabarutse abatabarutse cyangwa bazutse mu by'ukuri sibyo ba bandi bakinguriye Yesu Kristo iyo umukinguriye arakuzura akagukura mu mubiri ukaba utakiri umuntu w'umubiri ugahinduka umuntu w'umwuka akakujyana mu ijuru aho ari nawe ukaba ari ho ntabwo utegereje nta matsiko y'imperuka y'umunsi w'imperuka
Oui. Abategereje umunsi w'imperuka nabanze kuzuka nabanze kuzurwa na Yesu Kristo. Nuvuga ngo mu maso y'Imana baracyapfuye. Ibikorwa bakora biranagaragaza yuko ari abapfu. Nta muntu muzima wakora nk'ibyo barimo gukora. Nta muntu muzima wakora nk'ibyo barimo gukora. Uyu munsi wa none urebye ibintu biri ku isi ntangaha mubona imiriro kuri no shusho nashyize hano hamwe ni muri Amerika ahandi ni muri mu Bugereki harimo harashya kubera ingaruka z'impindagurikire y'ikirere. Nyamara uyu munsi wa none idini rimwe nari buvuge rishishikajwe no kwigisha abantu yuko ibintu by'imihindagurikire y'ikirere ngo isi irimo kubyitwaza kugira ngo ibarenganye. Nyamara ibi byose ni ingaruka z'imirimo y'abantu, ni ingaruka zo kuba abantu bakora ibintu bibaza ko ngo bibafitiye umumaro, nyamara barimo kwisenyeraho nka hene nizo zisenyeraho. Ahandi hagati urimo kubona abantu bafite ibyapa ni mu Bufaransa barimo barakora imyigaragambyo badashaka, ntibashaka ko gushyirwaho amategeko ababwira kwikingiza COVID. Nuko uko bimeze si honyine na Amerika n'ubundi naho hari ibindi n'ahandi n'ahandi n'ahandi. No mu Rwanda birashoboka ko hari benshi batabivuga ariko hari abenshi hari bamwe bagiye bagaragara banga no kwambara udupfukamunwa kandi bakabikora ngo mu izina ry'Imana. Nta n'ubujiji, ni ubuyobe, ni ubuyobe. Nta myizerere n'imwe, nta kwizera n'ibyo n'indwara za hano mu isi nta ubihuri. Ahandi rero ni intambara mu bihugu bitandukanye barangabane muri bungabo hagati nabo mu gihugu kimwe bita abatalibane barimo baragenda bigarurira igihugu abandi ni ingabo zacu ziri muri Mozambique zirimo kurwanya ibyihebe. Ni ukuvuga ngo isi yose muri Ethiopia barimo bararwana n'ahandi Israel irimo irarwana n'ibihugu bikikije ahantu hose barababaye. Inzara, imyuzure, ejo ntibabibonaga mu Burayi kandi ngo ibyago bizakura ibindi byago. Ni ukuvuga ngo ishyano rizakura irindi shyano. Ibi byago by'imperuka uko ari birindwi bizasimburana byose kandi bizaba birimo kwisuka bafite ikimenyetso cy'inyamaswa ku baramya Satani, kuri abo ngabo bayobejwe, kuri ba bandi bayobejwe n'abiyitirira Kristo, kubayobejwe n'abahanuzi b'ibinyoma, kubayobejwe n'ibimenyetso n'ibitangaza abo ngabo barimo kubayobesha. Ngo mbona igisa n'inyanja nyine nuvuga ngo abarokotse bo bari bari mu ijuru, sibyo? Ngo bari bari ku nyanja y'ibirahure bafite inanga z'Imana baririmba indirimbo ya Mose, imbata y'Imana n'indirimbo y'umwana w'intama, bati Mwami Imana ishobora byose, imirimo yawe irakomeye kandi iratangaje, mugabe w'amahanga inzira zawe ni zo gukiranuka n'ukuri. Mwami, ninde utazakubaha cyangwa ngo ye guhimbaza izina ryawe ko ari wowe wenyine wera? Amahanga yose azaza akwikubita imbere akuramye kuko imirimo yawe yo gukiranuka igaragajwe. Hanyuma y'ibyo mbona urusengero rw'ihema rwamya rwo mu ijuru rukinguye. Ni ukuvuga ngo ibyago by'imperuka uko bikurikirana ari birindwi, nta cyago na kimwe cyageze itorero.
bariya bahangayitse bavuga ngo ibyago by'imperuka ngo akarengane n'ibiki n'ibiki byose ku itorero nuko ibyo barimo ntabwo ari itorero ntabwo ari itorero rya Kristo ni ibihimbano by'abantu bariya bakutse umutima bariya bakuka umutima ziriya nyigisho zibabwira yuko ngo ibyago by'imperuka bije climate change ari ikintu kirwitwaza kugira ngo abantu babarenganye bagiye gucaho itegeko ry'icyumweru ngo kugira ngo abasenga ku isabato babarenganye kankubyira kwa Satani ibyo ngibyo babikora kwa Satani ibyo ngibyo babikora ariko ndakubwiza ukuri ko ibyago by'imperuka bizaza abana b'Imana batakibarizwa ku isi Yesu ubwe yarivugiye ati ntimuzahagarika umutima kandi hari ahandi yavuze ngo abanjye ndabazi bafite ikimenyetso sibyo abanjye ndabazi bafite ikimenyetso ikimenyetso ni iki ni icy'amaraso ya Yesu Kristo bafite ubayobora niwe mwuka wera niwe ubayobora urumva kandi bubatse ku rutare ndetse yaravuze ngo itorero ryanjye ryubatse ku rutare n'amarembo y'ikuzimu ntacyo ntabwo yaribasha aravuga ngo intama zanjye zifite mu kiganza cyanjye ntawazivuvunura mu kiganza cyanjye bariya rero bahiye ubwoba birirwa bigisha inyigisho z'ubwoba gusa z'iterabwoba n'ibindi inyigisho bigisha nyine ni iz'abantu banze kwizera Yesu Kristo banze kwemerera Yesu Kristo kugira ngo abazure baracyarimo barigisha inyigisho zo mu mwijima kuko bakiri mu mwijima barababeshya kugira ngo murusheho guhagarika umutima kuko n'ubundi gukuka umutima ni iby'abantu bo kwa Satani Satani mu bugome bwe azakomeza nyine azana izo mvuru iyo mivurungano azana ibyo byose ndetse abantu bicane hagati yabo abantu barengananye hagati yabo nyamara nta muntu n'umwe uzabura imwe mu kuri ni ukugira ngo akomeze abakomeze abagira ati abaholdingi bafate bunyago nko gutekereza iyo kimwe kigiye kuvaho azana ikindi kugira ngo mukomeze muhugire muri ibyo ngibyo kugira ngo mukomeze muhugire muri ibyo ngibyo mwibaze yuko ngo nyamara hariya niho basenga neza muveho hangaha mujye hariya nimuhagera naho musange ni intambara nsa nimuhasange naho ni amatiku gusa nurangiza yongere akubwira ati nyamara buriya ugiye hariya yoboza Imana inzira please ugume muri ibyo ngibyo ubuzima bwawe burangire urwana nabyo byaranze cyangwa se Yesu Kristo agutungure naza nakomanga asanga utari tayari kumukingurira kuko amaze gukingurira imyuka iyobye Imana tugirire neza kuko dukuriye kumva iki ngiki ko ibimenye ibyago by'imperuka ntabwo bizagera ku itorero ibyago by'imperuka ntabwo bizagera ku bana b'Imana rero ibingibi ndabivugira kugira ngo abantu bakomeje guhangayika bakomeje kwigisha inyigisho z'iterabwoba hasohotse filimi ivuga ibingibi hagize gutya ibitabo runaka bivuga gutya na gutya umwanditsi runaka yavuze ibi n'ibi yaramaze Yesu yaravuze ngo ntimuzahagarike umutima kandi avuga yuko abantu bakwiriye kubanza bagakirwa ikimenyetso abantu bafite ikimenyetso cy'Imana ntabwo ibyago by'imperuka bizabageraho niba uhangayitse ahubwo tangira wibaze ngo kubera iki ntafashe ikimenyetso cy'Imana ikimenyetso cy'Imana ni ikihe sibyo kuko ku murongo wa mu gice cya 16 ibyago by'imperuka bitera haravuga ngo uwa mbere ku murongo wa kabiri
uwa mbere aragenda asuka urwabya rwe mu isi abantu bafite ikimenyetso cya ya nyamaswa bakaramya igishushanyo cyayo bafatwa n'ibisebe bikomeye bibi ni ukuvuga ngo ibi byago byo mu isi y'imperuka bigendereye abantu banze gushyirwaho ikimenyetso cy'imana banze kwakira ikimenyetso cy'imana kuko ikimenyetso cya satani cyo turakipfukana aba ni kamere abantu bakomeje kugundira kamere abantu bakomeje kugundira icyaha banze ko Yesu Kristo abakiza icyaha banze kuzuka banze ko Yesu Kristo abazura banze ko Yesu Kristo abaho ubugingo buhoraho ahubwo birwa bo bukorera bakigisha n'abandi kugira gute ukubukorera nimugire gutya nimugire gutya nimugire gutya Imana izabaho ubugingo buhoraho abo ngabo rero bazagerwaho n'ibi byago by'imperuka ariko abana b'Imana itorero ry'Imana rirarinzwe Imana ntabwo nuvuga ngo ntacyo nta kintu kizabageraho niba uhagaritswe umutima nibyo urimo kubona niba uhagaritswe umutima nibyo urimo kumva niba uhagaritswe umutima nibyenda kubaho nibyo umva bavuga ngo kibe kizamanuka ngo ibiki nyuma ya corona hari ibindi umva Yesu yaravuze ngo ibyo ntabwo bizabura kubaho ntabwo ibyo bizabura kuza ariko abana b'Imana ntabwo bagomba guhagarika umutima ntabwo bagomba gukuka umutima niba ukutse umutima niba ari ubuze amahoro ukwiriye kubwo kwibaza ngo mbese aho sinaba naranze kwakira agakiza sinabanara ibyo numvise ntibishobora kuba ari ibinyoma bya satani sinshobora kuba narakurikiye inyigisho z'abadayimoni bambeshya ko barimo kunjyana mu ijuru karimo kunjyana mu irimbukiro uki wibaze niba warazutse umuzuko wa mbere nkuko twawubonye abatarazutse umuzuko wa mbere ntabwo bazategereza ngo umuzuko wa kabiri cyangwa se imperuka hanyuma barimbuke abatazuka uwo muzuko uwo ngo kuzurwa na Kristo uwo ngo agenda azura abantu umukinguriye amuzura amujyana mu bwami bwe wibaze niba warazutse uwo muzuko cyangwa se ugitegereje wa muzuko ngo wabapfu ugitegereje ngo wamuzuko mu gitondo cy'umuzuko ngo aho ngo abantu ngo bazahura n'ababo ariko n'umwanya muto ni akanya gato kuko Kristo natuka kubishura bazahita bashya bakunguke ubuntu bw'Imana bukomeze budusobanurire icyo Bibiliya ivuga icyampa ukamenya icyaguhesha amahoro uko Yesu yabivuze abwiriye Yerusalemu ntabwo iyo wari uzi icyaguhesha amahoro ariko ngo bishwe mu maso yawe umwana wo kurimbuka ubutumwa bwiza buravugwa ahubwo akarushaho gushyira imbaraga mu kubwanga ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana ubutumwa bwiza bwo gukizwa n'ubuntu kubwo kwizera iyo buvuzwe umwana wo kurimbuka ahita ashakisha inyigisho zindi zikomeza kuyobya abantu ahita aziba amatwi kugira ngo atumve niko Bibiliya ivuga nanone ngo baziziba amatwi kugira ngo batumve ukuri ngo bazigwiriza abigisha b'ibinyoma bahuye n'irari ry'imitima yabo abenshi bamaze kwigwiriza abigisha b'ibinyoma bahuye kuko uyu munsi wa none niba umuntu agira gutya ati Imana yansezeranije inka Imana itanga inka hoya Imana itanga ubugingo Imana yaduhaye Yesu Kristo inka na nyumba kumi yayiguha inka n'umuturanyi yayiguha ni n'umuco mwiza mwisi ngo Imana ngo yansezeranije kunyambika ngo Imana yansezeranije kunyuba ngo kungaburira akawungane n'umuceri n'ibiki byose hoya Imana isezerano yagiranye n'abantu ni ukubaho ubugingo buhoraho ibyo ngibyo bindi byo mu isi bifite agaciro gakeya
ibyo ngibyo n'abapagani barabyifuza, ibyo ngibyo na Satani yabitanga. Ureba neza, ucunga neza, kuko yabwiye Yesu Kristo ngo namupfukamira ngo arabimuha byose n'ibyuzuye n'ubwami bwo byose. Hari benshi bamaze gupfukamira Satani kugira kubera yuko bararikiye ibyo mu isi. Abo ngabo rero batandukanijwe na Kristo kuko baba banze kuramya Imana. Nyamara ubutumwa bwa Marayika wa mbere buravuga ngo muramye Imana muyihimbaze. Imana tugirire neza, buri muntu wese yisuzume ku ruhande rwe. Turi mu minsi y'imperuka pe, kandi ntabwo itangiye ubu ngubu. No mu gihe cya Yesu iyo minsi y'imperuka yari ihari. Sibyo? No mu gihe cya Yesu, Yesu atangira kwigisha Kaperinaumu yarabwiye ngo mwihane kuko ubwami bw'Imana buri hafi. Minsi y'imperuka rero twayivukiyemo, tuyikuriramo, tuyirimo, kandi izakomeza nta nubwo tuzi ngo izageza ryari. Ntabwo tubizi, ntawubizi rwose, kuko Yesu yaravuze ngo ibyo ngibyo byose nimubibona unukuramo imperuka izaba itaraza. Bishobora no kumara indi myaka igihumbi, bishobora no kumara indi, kuko iyo Bibiliya ivuze imyaka igihumbi ni imyaka itabarika. Imana ntibara nk'abantu. Hari ababonye bakunda kujya mu mibare cyane, ariko ntabwo Imana ibara nk'abantu. Ntabwo Imana ariyo yazanye ibi ngibi byo kuvuga ngo rimwe guteranyaho rimwe ni kabiri. Hoya, ntabwo ku Mana rimwe guteranyaho rimwe ni kabiri. Imana imibare yayo itandukanye n'iy'abantu, ibyo yibwira bitandukanye n'iby'abantu bibwira. Iyo Yesu avuze rero ngo iyo Bibiliya ivuze ngo Yesu azimana imyaka igihumbi n'itorero, imperuka ibone kuza ni imyaka umuntu atazi uko ingana. Ni imyaka umuntu atazi uko ingana, kandi nta n'impamvu yo kuyigenzura, kuko nta cyiza imperuka izazana. Imperuka y'isi ni ukurimbuka kw'abanze kwizera, kuko abazaba baramaze kwemera kwizera ubugingo buhoraho, bazaba baramaze kwakira Yesu Kristo, bazaba bamaranye nawe imyaka igihumbi bimanye nawe. Abategereje rero, abafite ibyiringiro ngo by'imperuka, abirwa basengera Imana, basenga Imana ngo imperuka, ngo kumeruka ngo izasa ngo ibayeze cyane, ngo kumeruka ngo bazasange bejejwe. Never. Uko wakwiyeza kose, uko ibya imirimo yose wakora ugitegereje umunsi w'imperuka, ugitegereje kugaruka kwa Yesu, uzarimbuka. Nimureke dukingurire Yesu Kristo. Igihe akomanze ku rugi, umukingurire, wakira ubutumwa bwiza bwo gukizwa n'ubuntu kubwo kwizera. Ureke ubutumwa bw'amadini bwigisha abantu gukiranuka, gukora imirimo ngo bakemerwa mu bwami bw'Imana, kuko zira n'inyigisho ni za Antikristo. Kandi Yesu Kristo yavuze ko abaziyitirira Kristo nyine ari benshi, nibo ba Antikristo. Imana itugirire neza mu izina rya Yesu, dukomeze gusobanukirwa n'ibyo itubwira muri Bibiliya. Mugire ibihe byiza.